Man, ibintu byabaye danger. David, uri kubona ukuntu yahagaritse ibikorwa byinshi cyane. Ntabwo byoroshye kare. Ariko tuba duciye kwa wa mujama nyine tukabanza. Kwa Samake. Samake. Tuba duciye kwa Samake tukabanza byibuze tukanareba uko amerewe. Reba uriya mujama wacu twaramukunda. Tugereyo rwose. Tugereyo tumurebe. Nubwo nyine ari Samake yacu, nta kundi. Tugereyo tumurebe. Samake we! Yes, Samake. Samake gataza byagenze. Ah, Samake. Ese ndabyukira no Covid k'abahanzi igiye kudukoraho, nta kintu turi kubona, ndabigenza nte? Ni wa mushyitsi wanjye uje saa sita, nagishobora no gukingura, sunika harakinguye. Waratwanze kwera impande. Ntabwo nabanga mana. Umukino azahamagara ngo tuvugishe. Ibintu biba bikaze. Bimeze bite? Ni sawa. Amakuru ushyize? Uri kumwe na bagenzi bawe se? Ah, bimeze bite, Samake? Oya, ngira gutya mana, ubwo ntabwo namuzanye. Samake we, ni gushyiramo metero. Reka nambare agapfukamunwa ahubwo. Mushyiremo metero, hanze aha ngaha birakaze. Bwana Samake. Bimeze nabi mana. Abana ndetse ubu ibi ni ibicuruzwa. Urimo urarya se? Ntabwo ari wa wundi uzi nk'ahitinga. Samake urimo urakora. Bwana Samake arangije mu rureba umujyana kwera umuziki. Urimo urakora isafuriya. Ariko hanze ndabona korona mutarayumvise. Ntabwo akiri Samake mwana, asigaye ari Kubera nyine twarakoze twizigama, nawe ukaba byari n'indaya. Biranze, ntabwo mugenda mutasigira ya kawunga kabisa. None se man, byaje kukugendekera bite, ko nzi ko nta kibazo waba ufite? Ntabwo uzi iby'imiziki by'iki gihe byakora, hari aho umuntu akibasha kujya kugira ngo agire n'ikintu yabona se. Ariko rero Samake, reka mubwire, buriya reka mubwize ukuri Man, buri kintu cyagukonsomye ni kimwe gusa, ifaranga. Ibitaramo twarakoraga tukabibona, ariko wibagirwaga ko ibihe inzira bitabwira umugenzi, ugana kwizigama ubiba warizigamye, kuko ibuka nka cya gitaramo twakoze hahandi convention, uribuka agafaranga baduhembye? None ndebe ahubwo wowe witariraga indaya ikeye kabisa, bati ubuzima ni ubu ngubu. Hari icyana nazanye ukuntu cyarebaga nicyo cyayamazeho. Cyo cyaguteye umwaku rwose pe. Ariko nakubwiye kuva na kera. Ubundi kuki muticaye? Mufate agatebe mwicare kandi musigemo metero. Shawe se! Mwicare. Twari turi kwihuta mwana, nuko twagera ngo tuguceho gusa turebe uko umere. Ko muntunguye, nta n'ikintu nifitiye. Agatebo rero, reka nkubwize ukuri, ni ukuvuga ngo hari ikintu ngiye kugukorera. Ngiye kugushyirira amafaranga kuri nimero yawe, ndagushyiriraho agafaranga gahwanye n'ibintu urahahisha muri uku kwezi, kuko guma mu rugo zo zarateye, ndabizi ibintu ntabwo byoroshye, Covid ni danger n'ubu ngubu mwana. Natwe usubize wa mujama wa musitari umwe undi twajyaga turirimbana. Ndamuzi. Umwe wari uturutse Uganda, korona se mwana niyo muhitanye ubu ngubu, witwa neza neza burundu twaramwibagiwe. Ariko rero nawe Samake, ubwanyu ibintu by'uburaya n'ubushurashuzi byo gutarana abakobwa buri munsi utizigama. Ese shawe, ndahise iki gihe ko nta kintu naziha korona se? Cya nazi, dore mba ndi gukokora isafuriya, ese naziha iki koko? Isafuriya nyine. Urabona mperuka guteka ryari? Uwagiye kukuremera wahita uzihamagara, ndakuzi Imana. Cyakora njye rwose Sama, twarakoranye umuziki ahantu hose, ariko njye ntabwo ntabwo amafaranga utarizigamye. Cyokora uyu muziki wakoreshaga uyu ndawugwatiriza cyangwa umwe mugure kugira ngo nawe uzagere kuraje yo gushaka amafaranga, kuko nguhaye ubusa ntabwo wayubona, ndabizi, ntabwo wareka kugura ndayeriga. Samake. N'ubundi nari ndimo nshaka uwaza byibura ngayigwatiriza abanyihereye makenya yo kwirira. Ndayigwatiriza rwose. Nyihera amafaranga. Mbona ndanyihera. akawunga rwose. Ubu se gitari uracyashobora kuyikirigita? Reka reka, byarananiye, urareba n'umuntu koko. Ndabona n'intoki zararemeye kweri, intoki ubu zamenyeye gukokora akawunga. Uzigihe mperukira Reba inkono. Ukuntu wagendaga wavuga. Linda nari ifite. Ndakuzi kabisa, ariko cyakora akakubwiza ukuri Sama, hindura. Ariko hagati aho, ikintu cya mbere wa mugabo, amagara mazima ni ingenzi ku muntu, kandi wibuke ko roho nzima itura mu mubiri muzima. Mbere na mbere rero, ikintu ugomba gukora nk'uko tugusanzemo hano, urabona dufite, tuba twagerageje uburyo ki twirinda, ntabwo twakwanduza. Ugomba kwirinda Covid tukayisohokamo neza kugira ngo tuzabashe gusubira muri bwa buzima bwacu. Urabona ibitaramo byarahagaze, boîte ubu uyu munsi dore urabizi ni ku cyumweru. Tudatinze Imana. Nakabaye nagiye kuri radiyo, urabizi, buri weekend. Nabaga nagiye. Urabizi deal tugiyemo, muremere nawe. Ntabwo rwose reka umugabo Samake, ariko nanone ibintu by'abakobwa ugomba kubirinda, kuko nabo bakuzanira icyorezo, kuko ntabwo uzi abantu bavuye kandi ari n'indaya. Cyose araza turutse. Ariko gusa inshuti ni mwebwe tu, inshuti ni nkaho muremere tu. Ngiye kukuremera. Kabisa, subihereza amafaranga. Ndaje, ngiye kuyashyira kuri mobile money, nta kibazo. Nta kibazo. Ariko gusa reka nkubwize ukuri. Wisubira. Uhindure sujet. Rwose. Uve mu bushurashuzi ujye muri gahunda nzima. Gusa ewana, korona yirahuta, nta bintu byinshi itandukanye na za ndwara. Ntari ndi icyamamare. Urabizi, dore aha ubanza sinzi kuri na muzima, dore wararaye. Icyamamare, ndi icyamamare. Sha, ntabwo dutinda mwana, reka nze muremere, asigaye nyine ntawe utagire Nta kibazo, ntabwo nabasha kubaherekeza. Ugende kabisa. Gato. Ubwo narebe ninyabona nzaza uyisubize. Kuri telefone ubwo arahita akugeraho. Barandemeye, barandemeye, barandemeye. Imana irebera abahanzi kabisa, barandemeye, babaye umufungo. Reka nze mpamagare chérie. Allô chérie, ngwino mubwire mana bajya mfite umufungo noneho ubu ufite amafaranga. Ewana, mfite amafaranga kabisa, ngwino turyoshye, urebe n'akantu nzanira kabisa. Banguka ahubwo turyoshye, banguka, banguka, ndagukeneje kabisa kabisa. Uze wimejeje neza, ibirungo byose wabyiteye. Karibu, mutegereje mu minota ingahe? 5, nta kibazo, sawa.